kanongere mbasuhuze inshuti bakunzi babaho neza TV ni wa mwanya w'ubuzima ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kugira ubuzima bwiza ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kubaho neza nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima bahaye ikaze abari hano mu gihugu cy'u Rwanda abari mu ntara zitandukanye iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo amajyaruguru abari mu bihugu duhana imbibi abari Burundi abakunzi bacu bari mu Burundi batwandikira baduhamagara muri benshi muri abagaciro abari muri Congo Congo Kinshasa abari muri Congo Brazzaville abari muri Uganda abari muri Kenya abari Tanzania abari Zimbabwe abari Mozambique muduhamagara muri benshi abari Zambia ubasha kutwoherereza n'ubutumwa kuri WhatsApp mwese aho muri aho muherereye mu bihugu by'abaraba bari muri Amerika bari muri Canada tumaze kwaguka rwose n'iby'agaciro baho neza igera kure nawe niba utari watuvugisha udukurikira wicecekeye nagira ngo nkubwire ngo utwandikire cyangwa uduhamagare kuri 071 16 93 27 27 twandikire kuri WhatsApp duhamagare tuganire twungurane ibitekerezo dore ko buriya nubwo mbambagira inama hari abankurikira nabo ari abantu bakomeye ari abadokiteri bakomeye ari abadokiteri bajya bamamagara b'impande zitandukanye bambwira bati uri umuntu w'umugabo cyangwa bakampa inyunganizi ni ukuvuga ngo rero mu buzima bwa buri munsi buriya umuntu ufite umutima wo gufasha afasha ahantu hose afasha mu bigaragara afasha mu bitekerezo ahantu hose umuntu ufite umutima wo gufasha arafasha ukuvuga ngo rero buriya gufasha umuntu ntagari ukumuha amafaranga ntagari ukumuha ibiribwa ntabwo ari ukugira icyo umuha gusa ahubwo no kumuha ubumenyi no kumuha ubwirinzi uba ufashije cyane niyo mpamvu rero abantu tuba twaragiye dufasha bakadushimira ni byiza ni iby'agaciro gushimira abantu tuba twaragiye dufasha bakatubwira bati mwaradufashije buriya nubwo utashimira umuntu wamuhaye ikintu ukanamushimira ku magambo gusa ukamubwira ngo urakoze ukamubwira merci ibyo ngibyo biba bihagije kandi birashimisha buriya umuntu wese abakeneye gushima abakeneye gushimirwa ibyo ni byo bituma umuntu abasha kubaho neza kandi akabaho nta kibazo na kimwe afitanye n'abandi bantu uko niko kubaho neza tudatinze rero hari umukunzi wacu wari watwandikiye yari yatwandikiye kuri imeri baruwa ndende mwibutsa imeri yacu umutinyarwanda@gmail.com nawe ufite ikibazo cy'umwihariko nawe udakunda gukoresha izindi mbuga nkoranyambaga ariko ukaba ufite imeri watwandikira ukatubwira ikibazo cyawe hari n'abantu bari aba VIP muri babandi navugaga batanga inyunganizi batanga ibitekerezo nawe watwandikira aho ngaho kuri imeri ugatanga igitekerezo ugatanga ubujyanama hari n'abandi bantu babazi imiti hari abandi bantu babazi imiti bajya baduha inyunganizi akatubwira ati igiti iki n'iki kiravura igiti iki n'iki cyaramvuye abo bantu batanga ubuhamya abo bantu babazi imiti cyangwa yarumvise igiti kikamuvura ibyo byose kugenda twunganirana iby'agaciro kuko birakenewe muri sosiyete nyarwanda kugira ngo turusheho kugira abanyarwanda bafite ubuzima buzima kugira ngo u Rwanda rwaje mu myanya ya mbere mu bihugu byo muri Afurika bifite abaturage babona ubuvuzi bw'ibanze babona ubuvuzi byoroshye babona ubuvuzi bya hafi hari ahandi usanga kuvura abantu bigoye hari ahandi usanga kugira ngo uvure umuntu bigusaba randevu bakazaguha umwaka utaha wose waba urwaye bakakubwira ngo uzakuze kwivuza umwaka utaha waba utarapfuye biba byararangiye ni ukuvuga ngo rero mu Rwanda ni igihugu kiri ku mwanya wa mbere mu buvuzi ni igihugu abaturage biyongereye igihe cyo kubaho ni uburambe bwo kubaho ni ukuvuga ngo imyaka yo kubaho
icyizere cyo kubaho cyariyongereye. Bitewe n'iki? Bitewe n'uko Abanyarwanda turafashanya, tukagenda twunganirana mu buzima bwa buri munsi. Umuyobozi wacu akaba yaratwandikiye adusaba umuti yakoresha kugira ngo akundwe n'abagabo. Hari abakobwa bashimishwa no kubona abagabo babashagaye, hari abakobwa bashimishwa no kubona acaho abagabo bakamurangarira, ibyo byonyine gusa bikamushimisha. Hari n'abakobwa rero babikundira abagabo mu buzima busanzwe bwa buri munsi, cyangwa n'abagore bikundira abagabo mu buzima bwa buri munsi. Uyu mukunzi wacu rero yaratwandikiye ibaruwa ndende atubwira ngo ese nta muti umukobwa yakoresha abagabo bakamukunda? Kuvuga ngo rero biterwa n'intego ze. Buriya abantu tuba dufite intego zitandukanye, bitewe n'icyo twifuza, bitewe n'inzozi zacu. Rero uyu munsi ngiye kukubwira umuti ushobora gukoresha, hanyuma ukawisiga, abagabo bakagukunda. Umugabo wese ukubonye akakwifuza, umugabo wese uciyeho agahindukira, umugabo wese uciyeho akumva uramuhumurira, akumva akugiriye santime. Ni ukuvuga ngo rero uyu muti uwusiga ku kibuno. Uyu muti uwusiga ku kibuno mu gihe ugiye kuva mu rugo, mu gihe utambutse ugiye. Wanga mu gihe wasize uyu muti, umugabo wese uciyeho arahindukira. Ngira ngo wenda hari na benshi mujya mubibona nko mu nzira, cyangwa n'abagabo mujya mubyumva, ukumva umukobwa akunyuzeho ari kukwatractinga, ari kugukurura, ukumva umukobwa aguciyeho nyine, ugahita uhindukira cyangwa ugasigara wabuze amahoro. Nta kindi kibitera rero. Buriya hari abakobwa baba bazi kwikoraho, rikaka. Kuvuga ngo rero mu gihe uri umukobwa ushaka gukundwa n'abagabo, uragenda ugashaka ikimera cyitwa umuhurura. Ikimera cyitwa umuhurura, hanyuma ukagisekura, amara kugisekura ukacyanika, kikuma ugakoramo agafu. Wanga ubanza kugisekura, bya bibabi urabisekura ukabyanika kugira ngo uze gukuramo agafu. Ka gafu rero uragafata ukakavanga n'amavuta ya pangore. Pangore, aya mavuta bakunze kuyita kakakona, ni amavuta akunze kuva muri za Tanzania. Amavuta akunze kuva muri Tanzania bayita kakakona. Kakakona rero ni amavuta ava mu kanyamaswa bita pangore, Ikinyarwanda bakita intabonwa. Intabonwa, yes. Ikinyarwanda bakita intabonwa, ni ukuvuga ngo aya mavuta ava mu ruhu rw'ako kanyamaswa kitwa intabona. Intabonwa, intabonwa zikunda kuba aho ngaho za itangukira za Kayonza. Za Kayonza zirahaba hantu bita za Ndego. Hantu bita za Ndego rwose intabonwa zirahaba. Hanyuma ufata akagafu k'umuhurura ukakavanga n'aya mavuta y'intabonwa ukayasiga ku kibuno mu gihe ugiye kuva mu rugo. Kuvuga ngo iyo uyasize ku kibuno mu gihe uvuye mu rugo, umugabo wese uciyeho ararangara akakuvugisha. Ubwo niba bitewe n'icyo ugamije cyangwa n'icyo ushaka, niba ushaka kumuvugisha, niba ushaka ko mukomezanya, ngo biterwa nawe mukobwa wisize ayo mavuta, bitewe n'icyo ushaka. Niba ushaka ko aguha amafaranga, niba ushaka ko muvugana, niba ushaka arakumva, ahita kumva, ahita kumvira, ahita gukurikira. Ni ukuvuga ngo rero uyu muti ugomba kuwukoresha witeguye ko
uri bukurura abagabo, kandi abagabo bazi icyo bashaka, nawe uzi icyo ushaka. Uyu ni umuti mwiza uzagufasha kugira ngo inzozi zawe uzigereho, intego zawe uzigereho. Mbashimiye cyane, mwibutsa gukanda kuri subscribe cyangwa sabone niba ari ubwa mbere udukurikiranye. Mwibutse kujya kuri TikTok ukande like ku mavideo yose tuba twashyizeho, hanyuma unadufollowinge kugira ngo uzajye ubasha kubona ibyiza bitandukanye. Ni ukuvuga ngo hari abakunzi bacu bitewe n'uko abakunzi bacu ibyo mudusabye ari byo tubaha, hari abakunzi bacu baba badashaka kureba video yose, hanyuma bakavuga ngo bashaka kureba utuntu dutoya cyangwa turasa ku ntego. Icyo gihe wajya kuri TikTok ugakanda follow, ukadufollowinga, ugakanda like, ukalikinga video ziriho, hanyuma ukajya ubasha guhita uzibona ku gihe. Hanyuma nawe ushaka kumva ikiganiro cyose uri kuri TikTok wajya kuri YouTube Nibaho Neza TV, hanyuma ukumva inama zagufasha kubaho neza mu buzima bwa buri munsi. Murakoze cyane, mwari kumwe nanjye ujyanama w'ubuzima, ndabakunda cyane, naho ubutaha.